umugabo yari aryamanye n'umugore we, maze kuko yari afite ingeso yo guca umugore we inyuma, aza guhengera umugore asinziriye, aramba aragenda. Agisohoka, imvura iba iraguye. Asubira mu nzu kibuno mpamaguru. Ariyambura, arongera araryama. Mu kuryama, abona umugore arakanuye, maze ahitamo ngura ati, hanze hari imvura ni nyinshi. Umugore nawe ntiyari yoroshye, yahise amusubiza ati, buriya wabona umugabo wanjye umunyagiye, kuko nibwo akigenda.